Kongeye kubaha ikaze kuri iyi channel yacu. Tugiye kubereka uyu munsi, tugiye kubigisha uko bateka African tea. Hari abantu bazi uko bayiteka, hari n'abatazi uko bayiteka. Abantu benshi bamenyere kunywa African tea ari uko bari muri hoteli cyangwa ari uko bari muri restaurant runaka, ariko ni wacu dushobora gutegura. Nk'ubu ngewe ndi mu rugo ndi gutegura African tea. Urabona ko mfite hano ibintu byinshi ariko byoroheje cyane, umuntu wese ashobora kubona. Mfite amata, amata niyo ntegura, ntegura African tea. Mfite amazi, mfite ifu ya tangawize bayita sawa tangawize. Mfite isukari ndayikoresha, mfite amajyani ushobora gukoresha ayo ushaka yose, ariko njyewe nkoresha, nkunda gukoresha ni African, ni Rwanda tea. Urashobora gukoresha ayo ushaka nta kibazo. Ubwo rero urashobora gutekera aho ushaka hose, urashobora gukoresha imbabura, urashobora gukoresha gaze, urashobora kuba ufite igikoni cyiza, urashobora kuba ufite igikoni kibi, ibyo byose ntibikubuza gutegura icyayi cyawe. Isafuriya, hanyuma maze gushyiraho isafuriya ndapima amata. Ntabwo mpfa guteka kubera ko hari igihe mba ntegurira abantu benshi, hari n'igihe nategurira abantu bakeya. Urugero, ndashobora gufata udukombe dutatu. Icyo gihe mfashe udukombe dutatu, mfata agakombe kamwe k'amazi. Agakombe kamwe k'amazi niko ndi bushiremo. Ubundi African tea igurwa n'amata ahanini. Icyo gihe iyo maze gutegura gutya, urabona ko ubu ni amata gusa, menshi niyo menshi, ariko harimo n'amazi makeya. Icyo gihe mpita mfata tangawize. Tangawize ngafata ikiyiko kinini nkacyuzuza ngashiramo. Iyo maze gufata tangawize, gufata ibiyiko bitatu by'isukari ngashiramo. Hari abantu badakunda isukari nyinshi, hari abantu bakunda nkeya cyangwa bagakunda nyinshi, hari n'abakunda kuyitekana, hari n'abadakunda kuyitekana. Ariko icyiza njyewe nababwira ni uko isukari igomba gutekanwa n'icyayi. Iyi rero African tea yacu, iyo umaze gushyiramo tangawize, umaze no gushyiramo isukari, amajyane niyo uzana ya nyuma ukayashyiramo. Amajyane si ngombwa gushyiramo menshi, ushobora gushyiramo makeya. Ibi byose mbibereka kugira ngo igihe uri gutegura iwawe mu rugo bitakugoye. Umuntu ashobora kugusura akakubwira ngo akeneye African tea, ushobora guhita uyimutekera bitakugoye, nta bintu byinshi. Ubu noneho ndashobora gufata itasi ngaha umuntu icyayi nkumva uko kimeze. Ya African tea yacu turangije guteka, ubwo noneho tugiye kuyinywa twumve uko imeze. Yashushe, ibishushe byatare.